Hello guys, mwaramutse ama je ndashaka natera inkuru dusoze niba ibikoko nabyo bikijijwe nimba zikitwa cyangwa ingurube zigakitwa ziraza kuvuga ubutumwa bifate nk'ubu bagatumira nk'imbwa ikaza kuvuga ubutumwa nko muri penikoti cyangwa muri cyangwa badive cyangwa ikajya mu basemuse cyangwa abasekabo abapastori bayitumiye igafata mikorofone ariko abantu bakwiye bakambwira kubera ubwoba gusa ukazibona nk'imbwa rero ikazinze iminkanyari mu kuvuga ubutumwa ama ingurube nayo mu kuvuga ubutumwa mu kuvuga ubutumwa ingurube nayo tuba dufite mikorofone